Umutima wanjye uratera nk'uwanyuzwe, ntugihumeka nk'uwanyazwe. Umutima wanjye watoye yego, singifumbase isusa imwe yambabaga imbagira umutima. Mutima wanjye teta, mutima wanjye tuza, mutima wanjye tengerana, mutima wanjye cururuka, mutima wanjye tuza, wongeye guturwa. Mutima wanjye tuza, wongeye guturwa. Utuwe ni wowe wategereje cyane imyaka myinshi utaranyurwa n'urukundo, ubu wiharirwe n'ibyiza byarwo. Mutima wanjye wishyuke, uvutse bushya. Nari nzi ko iminsi myiza yansize, none ubanza ungaruye mu buki. Ndumva ntangiye kuzura ubwuzu, umutima wanjye uratuje, utegereje guturwa n'igikundiro kizira agahararo. Ese urukundo rugira amashami? Niba koko rugaba amashami, nifuza kuguturamo, kuko ntaba ntenguwe n'umutima wawe uzira ikashi. Ureka abigize ba kibihira banyaga ibyishimo byanjye, ngarutse bushya mu rukundo rwuzuye. Ese niba nabasha kubaho ngoswe n'urukundo, kuki watinze kongeraho ngo unsanganize ibyiza byarwo? Kuki watindanye ibyishimo nkabanza gusharirirwa n'abitwazaga ibidashinga, bashishimura abashavuye bagifite inyota yo gukundwa? Maze karibu mu mutima wanjye, ntuzabura amahoro ndayagwije, ntuzabura umuganizi wanjye, imitoma n'ifunguro, ntuzabura guteta kuko nari ngutegereje. Ikaze mu mutima wanjye, tuza. Uzabura amahane kuko utayabereye, uzabe kure y'abakwanga kuko ngukunda. Naho isi twayiharira nkubonamo byose nkeneye, urukundo rwawe rungose iteka. Uzahirwa kuko wahuye n'umutima wizihiwe. Rukundo ruzira icyasha, ntuzabe kure yanjye ntazagira irungu, ntuzabure impano ngwije amagambo meza. Kubaho nakugira bisa no kubura ubuzima ndimo, bisa no kubura ubuzima ndimo ari wowe mugenga. Ngukunde nte kuri igitego uhamya intego? Kubaho mfite urukundo rwawe binkiza ibikomere, gukomereka ni ukukubura ntazi aho uri. Uri impano indinda gushavura, uri igitego mwiza nkunda. Ese nabaho ntafite urukundo rwawe iruhande rwanjye? Iminsi naho yaba mibi nzaguma ngukunda, unyiharira ubuziraherezo kuko urwo ngukunda ruzira urugomo. Ese kubaho ntagufite nk'umukunzi ko byaba bishaririye nko kurya umubirizi? Naba nshavuye ubugira kabiri, ariko ubwawe wararahiye ngo nta shavu nzaturana naryo. Unkunda birenze ibyo nifuza, ndanyuzwe. Ubu ndanyuzwe kuko ngufite. Waraje unyibagiza agahinda, umpa kongera guseka nari mbihiwe, umuza amagambo meza mu kanwa kawe bigatuma mbaho nseka. Bagufite nk'umukunzi wabyumva. Ahahise ni amateka, ahazaza ni amabanga, ariko simfite ubwoba bw'ahazaza. Isezerano ryawe ni ukungunda paka, nta mipaka washyize mu rukundo rwacu, duhora mu munyenga udashira. Ese nabasha kuzicara mu gicucu nicuza ubuhemu? Ntibyambaho guhemukira umutima unkunda. Nzagukunda mpaka inyanja ikamye hakaba ubutaka, nzagukunda mpaka ubutayu butuwe, mpaka amarisi ihindutse isi, isanzure itagihuha umuyaga. Ako kantu se urakumva? Umutima wanjye wantumye ngo ntuzababara, ntuzashavura, ntuzabura ibyo ukwiriye nk'umukunzi. Wimuye ibishariro ubisimbuza ibyishimo, wowe wimuye amahane ukazana amahoro mu mutima wanjye. Ntacyo uzamburana kereka ikibi. Urakunzwe, umumara agahinda nkunda urudashira, cyo ngwino utete. Mwiharire umuhoza hogoza ryanjye. Kukwita uko si uko mba nabuze uko nkwita, uri ikirenga, uringaniza umutima wanjye ndacururuka, n'igihe ntabasha kuvuga umpa ijambo nkongera kurondora iby'urukundo rwacu. Inzuzi zuzuye zisendereye ntizabasha gutembana urukundo rwacu, imisozi iriduka ntiyabasha kuruhisha, n'inyoni ziguruka mu kirere ntizabasha kugurukana urwo ngukunda. Kuri ubu nsi ukundi kubera uyu munyenga, ahubwo nyegera ngira icyo nkwibutse hino disiwe. Nkundira nkwibutse uru rudashira, nkwibutse urwo wampaye rwandemye bushya, nkwibutse urukumbuzi wandemyemo rugatuma ntabasha kugoheka. Igira hino nguhobere nkiri gishyika. Umva disi we. Uko. Uko nkuvuga kenshi bituma ndushaho kugukunda, uko nkuririmba kenshi amatwi yiyumvira injyana, uko ngukunda iminsi irushaho kwihuta isatira ubusaza, ngo dusezere ubusore. Ariko humura, nzagukunda no mu zabukuru, nzagukunda urungana isi n'isanzure. Ayiwe, ako kantu urakumva ute? Urungana inyanja izira umuhengeri, ngwino nkumare inyota, undinde inzara, nkurinde imyata, untera umwete, nkurinde agahararo, nguhe urukundo rwa nyarwo, nkurinde urugomo, nguhe iby'umumaro. Ufite byose nari nkeneye, mukundwa, reka ngusome bitinde. Urihariye mu isi yacu twembi, wazanye umutuzo ntuza ahatuje, amatuza yawe antera ibitotsi bigana inzozi, nkurota ijoro n'umunsi. Yewe mukunzi wanjye nkunda, waje ukenewe, unyibagiza ibyaranze urukundo rw'agahararo, unzanira amahoro, ubu ndatuje. Ese bibaho ko narota nabi ngusiga? Ibyo ntibyambaho mu isi yacu we, oya. Umunsi uzicara ukumva wansiga, uzamenye ko Satani yabonye intebe hafi yawe. Uzasenga usabe Rugira guhumura amaso, wongere kumva ubwiza bw'urukundo bugutemberamo. Dufite impamvu nyinshi zituma tugumana. Hazabaho iminsi mibi itanya abakundana, ariko twe twaremewe kugumana ibihe byose. Bibayeho ko dusubira ahashize mu minsi ntarakumenya, nakumva urukumbuzi runsunikira mu bihe nkubona. Nta cyadutanya usibye irangira ry'isi. Mu irangira ry'isi kandi no mu ijoro tw'abana. Niba waremeye kugumana nanjye ukavunwa n'ibikomere wanyomoye, ubu ntuje wansiga ujya he koko ko turyohewe? Wemeye kumpanagura amarira igihe nariraga, ubu nuzuye ibyishimo, wajya he? Aha nawe nsubize. Ese niba habaho umutima umwe, nabasha kukubangikanya? Hoya, sinzagusiga. Ibyo twacamo byose, ibyo twanyuranyemo byampaye isomo. Niba twarasangiye imikucu n'ibicuku, twabura gusangira imbuto n'ubutoni? Mbaze nkubaze. We mutoni nahawe ngukeneye, nzakurinda mpaka ntagihari, nzakomeza isezerano ndirinde gusenyuka, nzakomeza ngukunde uri umwe kugeza ku munota wa nyuma nzahumeka, nzaba nkigukunda. Ubwo wemeye kunyura mu bikomeye kubera urukundo, uzaca mu bicanze kubera amagambo y'ab'isi, ariko ndabizi tuzanesha. Ibyo twanyuranyemo byose bimpamiriza ko ngufite. Uko twasangiye ubusa ntitwabisikana, twanyuranye mu mahandi urihangana, nizera nashidikanya ko no mu byiza ngufite. Kuvuga byinshi byawe binzamurira amarangamutima. Reka ntuze, ndagufite. Rugira akomeze kuguhaza uburame, nkwereke urukundo ibihe byose. Nkundira nkwibutse ko ngukunda cyane. Uri umukunzi wanjye naba nsinziriye, uri umukunzi wanjye naba ndwaye, uri umukunzi wanjye twaba dukennye, uri umukunzi wanjye naba mu byago, ibihe byose indahiro ndagukunda. Ako kantu urakumva uteze? Ndagukunda mukunzi wanjye.